Hello! Uri kumva na? Nabaye nk'uwo mukecuru mu myaka za 50 na kangahe. Iki ni igisunzu cyande, ntago ndi bumuvuge muramuzi umuntu wajya avuga ufite igisunzu. Murabizi mwese ko nogoshe hano inyuma. Ndogoshe, ndimo ndareka umusatsi ukure, narimaze kuva mu kwezi kwa 12 mwaka washize. Nariyogoshesheje so ndashaka kunyanga kuza umusatsi y'umuntu ahora hinduka, duhora duhinduka, tugomba kumara turi bashyashya, ndashaka kongera gukuza uyu musatsi. Iyi ni isuku ya kabiri ngiye gusuka kugira ngo uyu musatsi hano wo ku ruhande ukure numara gukura mbe kuba nakomeza noneho kunyanga suka bisanzwe. So uyu munsi ntabwo ndi bwisuke, uyu munsi mfite umusatsi uri professionnel wabyize ubikora by'umwuga uri buze kutwigisha gusuka. Ibisuko bigira amoko menshi, turasuka ibisuko byitwa crochet. Araza kuza kudusobanurira byinshi nk'umuntu w'inararibonye umaze imyaka myinshi abikoramo. The one and only my best friend karibu cyane. Kota kuzi turatangira utwibwire buri muntu ki ibintu bino bikoziye ryari warabyize cyangwa ni impano. Nitwa Nyasenga. Nabyize ku mushumba mwiza I Kanombe. Uyu munsi tukaba tugiye kureba buryo duteramo plante ya crochet. Tukifashisha ibikoresho biri hano mureba. Hari igisokozo, hari crochet, hari umukasi, hari urudodo gusukisha igitsa kiryamye, hakaba urushinge, hakaba ni plante ne turi bwifashishe turi guplanta. Ariko hakaba n'amavuta dusigamo mbere yuko duplanta. Afasha iki amavuta? Aya mavuta afasha uruhu kudakanyarara cyane rukaba rwanavuka. Nanjye rero ngiye kuvugira za kumfasha. Aya mavuta bituma imvuvu niyo zazamo ntabwo zibe byakurya ku mutwe. Ufite experience ingana gute ukora kano kazi ko gusuka? Mu bimaze n'imyaka itanu. Abantu barabisuzugura gusuka byatumye ubuntu. Cyane cyane ibintu ni umwuga mwiza ukomeye watunga umuntu n'umuryango, kuko benshi tunabikora nta kandi kazi kandi tunabirangikanyije kandi tugatunga umuryango. Urakoze cyane, twerekane ko mbikiye gutangira gusuka twagiye guys. Ho ngiye kuba icyuke reba ariko ukuntu ngiye guhitanze uko ngiye gutansa mukanya gatoya reka aza tuze dukore maje. Ikintu cya mbere urabanza ukareba ko umusatsi usokoje neza urambutse, warangiza ugafata amasokozo, ugafata agasokozo ugaca umurongo uhereye imbere ariko umurongo mwiza ugororotse, ubona ko umeze neza. Ufata ya mavuta ugasigamo aho wakatiye umurongo, wasiga udodo tubiri dutatu cyangwa tune, ukafata rwa rudodo ukarusanya udodo rwa wamaze gukata, ugafata wa musatsi wakase, wamara kuwufata ufata agasatsi gake k'imbere ugashyiraho rwa rudodo, wamara kuwushyiraho ugatangira ugasuka igitwa k'imbere cyo kuba wabasha gutantiraho. Iyo musuka amahoro gusuka icyabavaho ngo ikinyabubiri ngo n'ikinyabutatu musuka ikimeze gute? Ni ukuvuga ikibita dusuka ahubwo wenda dubitandukanira sinzi uburyo kimwe wabasha kubyumvamo, kuko hari ukuntu ujya wumva ngo basuka bubitse cyangwa basuka bisanzwe. Ni ukuvuga ngo iki gitutamba gusuka ushobora no kugisukamo ubwoko bwa penso ndetse ko tuba turi kugikoresha mu gitwa gisanzwe. Iki nicyo kiba cyubitse cyangwa n'ikiba kimeze gute? Iki ntabwo cyubitse, haba ari cyubitse haba ari ikindi kidusukira hejuru, gusa iki cyo hejuru nicyo kivamo n'andi mamodeli yose, ari amamodeli y'amazigzage bya bitutabindi ibyo ubona amasuka biva muri kino gituta ndi gusuka. Yeah.
I'm going to go to the house. Ubigikwikiyeho nuko tugiye guplanta ya plante yacu ya crochet. Yego. Bo plante ya crochet namwe muri kuyibona. Mwabona ko ari imisatsi. Ushaka kwibaza muti se ko ari umusatsi uravamo plante gute kandi. Eh murabibona rero plante yacu mwabona ko ari umusatsi. Ariko mukibaza muti kuki ari muri bukoreshe crochet kandi ari umusatsi. Izindi plante mumenyereye ko ziba zifite imitwe hano umuntu ashyira mu rushinge. Ego iyi rero babara ikoze mu buryo umuntu ashaka kuyiteza crochet atarinze gukoresha urushinge. Murabona zirasa nkaho zisumbana mu pochette yazo. Eh urugero rero harimo parte 3. Urabona kana k'inyuma hano hagati akana ko hagati izi iyi isumba izindi niyo hesheje. Uburebure kugira ngo ubufashe ukayishyira inyuma. Birapfa. I'm going to plant a plant. Murabona umusatsi wacu ko tufite dufata ya crochet fata crochet nkuko bisanzwe ukinjiza muri cya gitutu abasutse ugakuruza wa musatsi iyo umaze kwinjizamo ya crochet umaze kunyuzamo umusatsi urapfundika fata ya plante ugapfundika Okay, murabona rero ko twatiri gutera plante yacu twayiteye guhera hasi dutera noneho ubu tugeze hejuru aho tuyiha designer murabona ko twayihaye designer kuba twayisaturamo hagati
twazamuye inyuma ku mpande tugeze none aho turi kuyifunga cyo bita gufunga plant no kwa ngo yo ubu ngubi imifungire yayo turayiha design yo hagati tuyayisaturamo hagati ubu rero turimo turayifunga tuyiha designer yo kwisaturamo hagati tushako twayifungira no ku ruhande ariko uyu munsi twafashe gahunda yo kuba twayifungira hagati tukayiha design yo kwisatura hagati Guys, na bet sura njia na te makeup kanya gatoi, mraje mumbone sasa, fit makeup, fresh, haha. Wakoze cyane ndabona birasa neza, wow. Wamize ko anga harimo. Waje na fresh mukanya, wow. Njiza cyane. Nakoze na. So umuntu wagushaka yagusanga hehe? Ukoresha Instagram, ufite social media ukoresha ushira ibintu byawe. Bona ngo njye nkunda kubikoresha cyane ariko umuntu washaka mbarizwa mu mashyira hamwe kuri Sara Orange ariko niyo bibaye ngoma ku muntu amamagara musanga mu rugo ariko urumva ibiciro bye birahinduka ku muntu utabasha kugeraho nakorera guys ndi kiraro ncaho kugira ngo ugere ku wundi buna hari giye ugusuka akora umuntu ukumva wakumva ntacyo na kimwe nikoreye ntago mbabara ntago babaza usuka neza wakoze cyane bikagushimiye akoze cyane nawe so guys utazasuka iki utazashobora gusuka nko kubereka kuno suka by'intoki birasanzwe bya yego modeli zose modeli zose zatubagenera byinshi cyane kugira ngo muse neza nakoze cyane yego okay wabonye rero turashoje gusuka si naga design akangi kuko wanogoshe ndimo ndakuza umusatsi wow c'est trop joli turasa neza biroroshye nafunga gutya nashaka nana nkuko yanshiremo design hagati nanashaka nana bigira gutya ngasa turagutya ku ruhande ku buryo ubona ko wow biroroshye ubonye ko nta muntu ashobora kwikorera crochet nashimire cyane umusutsi wanjye nshimire mwese mukomeje kumpa subscribe munakora like ku biganiro byanjye ndabakunda cyane ciao ciao.